Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Uyu ni wa mwanya mwiza tuba tugiye kubagezaho showbiz, amakuru y'imyidagaduro abagenda avugwa mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Tugiye kuvuga ku muhanzi The Ben witegura gukora igitaramo i Musanze gitegerejwe na benshi cyane. Turagaruka kuri Old Festival izabera ku Irebero. Tugaruke ku muhanzi Diamond Platinum ukomeje kwamamara ndetse n'indirimbo ye Komasava ikaba ikomeje gukundwa n'abastari bagiye batandukanye. Turagaruka ku magambo Papa Cyangwe yatangaje ku rubuga rwe rwa Instagram yandika avuga kuri Rocky wasibye indirimbo ze kuri channel ya Rocky Entertainment. Tugaruke no mu rukundo aho Nyambo Jessica hari amagambo yatangaje ku mukunzi we Titi Brown ndetse aza no kuvuga yuko mama we amwishimira cyane. Amakuru ya showbiz ku buryo burambuye ni mu kanya. Reka duhere ku muhanzi The Ben afite igitaramo gikomeye cyane azakorera i Musanze tariki ya 16 z'ukwa munani 2024. Ni igitaramo kizaba kirimo abastari bagiye batandukanye ndetse n'umustari w'umuhanzi mwakunze muri benshi Rema Namakula. Ni umunyafurikakazi uzwi cyane mu ruganda rw'umuziki ndetse benshi bazaba baje kureba uwo mustar. Ni igitaramo kizaba kirimo abastari bagiye batandukanye, kizayoborwa na DJ Maruno ndetse MC Abe Lucky Nzeyimana nk'ibisanzwe. Ni igitaramo kizaba ku itariki 16 z'ukwa munani 2024 ku isaha ya saa 10 z'umugoroba niho kitezwe kuzatangira. Twikomeze muri Old Festival izaba ku itariki 27 z'ukwa karindwi ku Irebero, aho hazaba harimo aba DJ bagiye batandukanye, harimo DJ RY n'abandi ba DJ bagiye batandukanye mu kumigisinga imiziki igiye itandukanye, harimo n'imico igiye itandukanye. Hanze y'u Rwanda Diamond Platinum indirimbo Komasava imaze kugera ku rundi rwego ndetse n'umuhanzi Diamond Platinum muzi muri East Africa ndetse amaze no kumenyekana ku isi muri rusange. Abastari bagiye abatandukanye n'ibindi byamamare bimaze kugaragara bibyina indirimbo ya Diamond Platinum. Ubona ko ari umuhanzi ufite impano yo kuririmba ndetse akaba afite n'impano yo kubyina utubyino twe tugenda dukundwa n'abastari bagiye batandukanye. Abarimo Justin Derulo bagaragaye bari kubyina ino ndirimbo ya Diamond Platinum, abarimo abakinyi nka Pogba n'abandi bagiye batandukanye. Ni indirimbo imaze kurebwa n'abarenga 4,400,000 mu kwezi kumwe gusa. Ngira ngo ku kwezi turimo ni ukwa kabiri, imaze amezi 2 so tubona ku muhanzi Diamond Platinum guturuka muri East Africa mu gihugu cya Tanzania amaze kugera ku bigwi bigiye bitandukanye. Katwongere kwigarukira mu Rwanda. Papa Cyangwe yanditse ubutumwa on Instagram, yanditse amagambo ubona ko yamubabaje cyane. Nyuma yuko Papa Cyangwe atandukanye na Rocky Entertainment mu buryo butari bwiza, Rocky Entertainment yagize atya Rocky asiba indirimbo za Papa Cyangwe zose ziri kuri Rocky Entertainment. Ibintu byababaje. Papa Cyangwe yandika ubutumwa kuri Instagram ye avuga yuko nubwo wasiba indirimbo zanjye zose kuri channel utasiba urukundo abafana bamfitiye cyangwa se uburyo bamfite ku mutima. Ni nyuma yuko Papa Cyangwe atandukanye na Rocky ndetse basesa n'amasezerano bari bagiranye, aho Papa Cyangwe yahise afunguza indi YouTube channel azajya ashyiraho ibihangano bye, nayo baza kuyiba. Wumva ko Papa Cyangwe rwose yibasiwe ndetse afite n'akababaro kuko rwose ibihangano bye nta hantu kuri ubu ngubu wabisanga buretse abamusigaranye mu mitima. Katugaruke mu rukundo. Nyambo Jessica yatangaje ibijyanye n'amarangamutima ku rukundo rwe na Titi Brown. Bamubaza ko ese mama we yamwakiriye neza, yavuze ko rwose yamwishimiye cyane, yishimira Titi Brown. Gusa benshi
bakomeje bavuga ko Nyambo Jessica yaba atwite inda ya Titi Brown. Gusa we yagize icyo atangaza mu kiganiro yagiranye na Chita Magic. Yatangaje yuko rwose ibyo bintu atanabirota, atangira kubaza se iyo nda yaba ari iki, yaba atwite agacurama cyangwa yaba atwite iki, iyo nda yaba itavuka mbere bahereye babivuga. Nyambo Jessica muramuzi muri filime nyarwanda zigiye zitandukanye, izirimo My Heart, izirimo Ibanga n'izindi zigiye zitandukanye. Ibanga series, umu actress ukunzwe mu Rwanda, akaba akunze kuvugwa mu rukundo na boyfriend we ari we Titi Brown wamamaye mu muziki mu byo kubyina. Ngayo rero amakuru twari tubafitiye, ngibyo ibiri kuvuga muri entertainment muri iyi minsi, muri iki gitondo. Mwari kumwe nanjye Bikurimana Noel. Ciao ciao.